natinze muri dushe twajya mu baby man dore banakubuza kuri telefone bagamaga inshuro nk'ijana kirereba Hello, yes baby. Hi baby, come on. Baby, wambuza sorry narindi muri dushe. Okay, so what you want to call? Oh, baby, I'm out of guhangayika. Ntabwo nyizera. I trust you, babe. Oh, I know. Kuko nari mukomboye. Yeah. Rero ngo amugana kubera nyine nkabanza mpangayika. Oh, baby, nta mpamvu yo kumuhangayikira subiza ntabwo nyizera. I trust you, babe. Baby, nawe ndagukunda cyane. I trust you too. Ese ko mva nkumbuye koko. Oh, baby, nawe ndagukumbuye cyane. Ese tuzabonana ryari? Oh, baby, nje ndahari nko kuwa byibura next week turabonana baby. Kimwe kitaha ko ari kurera. Ubwo nzaba ntarakubona. Wowe ufite umwanya ryari baby? Ndewe nzerwa mu rugo. Okay, nanjye nari mfite utuntu twinshi, nari mfite akazi kenshi. Ariko ndaza kugerageza muri uyu munsi ngasoze neza ejo tubonane nta kibazo baby. Yega niyo tutarangira azamfashiriza mu rugo ariko turi kumwe. Baby, ndabyumva nta kibazo kanze pange ndaza kuguhamagara mubwire. Okay, I love you. I love you too, sweetheart. I will call you later in a moment. Okay, I'm waiting for you. Ndabona wishimye besto. Ngomba kwishima. Hako urukundo rugiye kuzagusaza kweri. Reka mubwire nuko atari wowe. Nawe nubona umuntu mukundana none wagukunda. Nibwo uzumva urukundo ruryoha. Ashaka ugiye gusara pe. Nawe uri ngewe wasara. Abandi bana disi. Ahubwo se nta mushoro ufite kutaramunyereka. Ngewe nawe ni umuntu uzabimenya. Bro, cyakoza kabisa uraho. Cyana cyo kiri hejuru mwana. Cyana nzo umwana mwana turakundana byadasha. Shara kwemera mwana. Aho uzumyaka namuterese. Birumvikana kabisa. Ibaza umuntu kwisabira gahunda mwana. Yabyara tugoye naye kuteta byarangoye bro. Mwana cyakoze unteye ishyari mwana. Ishyari kabisa. Igize ishyari burya nyine nawe uzashaka gukunda. Nanjye namenye amadorari gana za koruta nacukuye ari amuha za Kongo. Shara ese ufite amakongo mani. Inara marundi. Akurikanya shaka mwana. Ariko cyambere urukundo si ibiceri. Reka naye ndewenda kuko umuntu ishyari rya danje. Naye nshaka icyana ntamu. Ishyari ryiza bro. Sishoje cyane. Mvana niko nari nyize. Sinaba watinze kubyuka. Kuki uryamira cyane naniwe. Kuki waryamira? Mbamba naniwe pe. Yamaze bo njye mba nabyutse kare.
ese ko mbona ibintu byo kuryama atari ibintu byawe. Yemba nibyikeka ibintu byo kuryama sinabivamo. Umva ukumbuye kuza kundeba se? Nje kurukwara mutse watashye nijoro naryamye. Mva naje naniwe simbona umwanya wo kukuvugisha. Mva kanje kwirira ndumva nisonze narinetse. Hari utuntu narinetse naguze ngo dusangeze. Ugiye ndaje mukama. Okay, utebuke. Rafeli imeze bite se? Sawa petit frère. Imeze bite se na cyana mwana? Yina sheri wanjye Kenta? Nongo mwana. Tumeze neza. Tumeze neza cyane, dufite projet nyinshi cyane umukobwa. Ndamukunda cyane. Sorry sinabikubwiye kuva kera. Shana aba nawe shawara hirwa. Usenge ako nanjye nzakimanya cyane ngakiriya kinyitaho. Se ubundi bikugendera gute? Wabuze umukobwa mwakundana? Sha bro rero tuyamubyire. Karum baby w'inshuti y'umugore wawe. Ngo bamwita nde yamwita yitwa Peace. Wohe? Peace. Oh, Peace. Ndumva narigize kumubona we sheri yigize kumunyereka. Yagize kumunyereka ngo mu besto we. Yaba rubo. Man nongo kira cyana kirateye umva nabwo waje. Ariko ikibazo nyinshi mama. Wiki kabisa. Mwana se. Ni mwiza naramubonye ariko nari ndi mutuntu twishina sheri twari turimo. Ariko nawe ntacyo twari ni mwiza cyane ubu wazamutera tubundi kari mwiza. Nkubwira ko mana nyiryaho ubwo ndashaka kurwanyisha yo mana. Guteze nakuntu bura twacisha ku mukunzi wawe. Inoka nkamusaba cyangwa kamunsabira akamwumvisha tukajya muri love. Nyamara kandi wamusurushaho kuba ufite ikibazo cyangwa inama yagukanda. Reka ni muzima. Ye nama ari muzima. Shande muzima. Ese akobwa kakunarira gute? Anjwa kwa nta mirongo gice. Ibigambo byarabuze mani byarangishanye. Gusa nyine uramba bimana. Mwiza tuyihagazeho nyine. Shaka impamvu anyirya ruko yari mwiza. Aryo ngo yitwa nde? Yitwa Peace man. Peace. Nazabaza sheri kumubaza ariko ntacyo bitwaye. Nawe urabona uri umusore mwiza kandi iminsi yanakujyanye ubu ushyizemo courage gushaka no gushobora wamugeraho nta kibazo. Barote yamubye Rafeli. Yes, petit. Babiro no bikora bigacamo fresh. Man. Yenzaguhabura kimwe cyose. None umugore wawe. Man. Nzabahisi kabisa. Nje n'umugore wanjye. Dufite ubukwe ejo bundi. Omba ninjye muntu uzatwerera menshi. Dufite projet nyinshi cyane ariko ndaza kumubaza kuko urabona nta petit frère urabona iminsi niki. Iminsi yo byihorere. Njye warere. Koko niyo mubana nanjye ni fast ndahita kira cyane kinyemera. Man. Ni fresh kabisa ndahita naye nkubita umuntu hasi. Petit frère bro. Urabizi ntacyo nagukora ntacyo nagufasha. Ariko wowe shiramo courage umwana azagukunda bizakunda. Ariko nawe hapana bya bindi bya haraka bimwe by'iminsi no. Mwana abonye ko atuje ni mwiza. Wowe uzamutware slow by slow ko iminsi igenda iza bizakunda ntuzite kugiye bizagufata uzamutware gake bizacamo. Yes. Bro ndabyumva nyene. Yuko binari kugenda gake. Ariko nanone ufite umuntu ugufasha cyangwa gusunika like bigira ingufu nyine bikibuta. Umuntu ari ngusabye ngo mbyere umukunzi wawe. Man abimfashemo nyine amubwire ko namukunze nyine byo gupfa man. Urumva nawe mubyira hari ikintu kiziyongeraho wenda nabazabitekerezaho. Ariko ningenda njye nyine arijyana nca amazi man ibikorwa kigiye ntabwo bizi wowe. Ndabazi. None kira cyane na kiza kiriyumva. Ye naranatinya.
baby. Karame. Hanza. Oh, wow. Baby. Karame. Aho iminsi yari ibaye myinshi. Nari ngukumbuye cyane. Nanjye nyine mbabarire akazi kagumye kagenda kamfata. Nawe urabizi by'i Kigali aba ari gukora cyane. Subiza projet dufitanye. Ni ugukoresha imbaraga cyane sheri. Kuko turasabwa ibintu byinshi imbere hacu. Tugomba gukoresha hazaza hakiri kare dore mu minsi iri imbere dore cyangera nkagira nkareba ko aha kandi mubona tuzabyara abana beza. Birumvikana rega se. Bazaba basa nande? Bazaba basa mu wabo. Oya bagomba gusa nawe. Yego. Aya umwana se ufite umutwe mu wanjye azaba se nka basi cyazasaba nkanjye basi ndeshyo. Cyangwa inzo. Ugomba ndi kukumva. By the way, I'm proud of you. Me too. Baby. Sinzi ukuntu nabikubwira nyine mbere ntarakubona turaza mu buzima bwawe numvaga ari icyo mbura. Yego. Kuva wazawa. Yo ngutekereje akazi singakora. Kuryama ibitotsi birabura. Baby. Wamuzi biki? Nabyo shuri cyangwa nyine nuko ngukunda. Biteze. Sasho. Wasuwa. Yego, maso. Kamera baby. Taramugeza. Cha, nese ko yaje utaraza. Mwiganira ntari. Sawa nta kibazo. Meze neza ariko. Meze neza. Ko mbona utishimye. Okay. Nta kibazo najya kugenda ndakubwira umusezero. Nta kibazo. Sweetheart. Karame. What's wrong? Nothing. Why you see that girl on your side? Ni best wanjye turabana. Kutari warabimbwiye. Mba numva rega ibintu byose narabikubwiye. Nawe urambeshya. Ashari ntabwo nakubeshya. Okay. Ubwo se komera ukatuvugana ngo tuzashaka ahantu tujya gutemberera ubigeze. Akazi kabaye kenshi na sweetheart. Urabona twe dufite amadokima menshi y'abaturage n'abakazi nikaba koroshye ariko ndi gupanga byibura ko tuzagenda hariya muri Shami Tour. Nakoze reservation wenda nko kuwa mbere swambwe kuzaboneka. Yego. Wari wambwiye ngo zirirwa mu rugo urabyibuka? Ndabyibuka. Mbambi kumakurikira.
ariko kuwa mbere tuzagenda nakoze reservation tujye ku mazi cyo kwereka Nyungwe inyamaswa ibitangaza mbese ahantu hadasanzwe ubwo se ko numva kuwa mbere atinze kujya oya humura reka nagereze nihanganye ntacyo nakora ku bwawe no nanjye nubwo ukaba ari akazi ariko urabizi bya mbere nyine tunamba ngomba kubonera umwanya yego Allô? Oui. Umeze bon. Shumva ngize amahirwe ndagufatishije pe. Buri munsi nabahamagaraga nkakubura. Umva nyine mubwire ya diro niyo n'undi nshaka ko dukomeza. Ndi gushaka nyine ukuntu twagerageza tukabatandukanya pe. Tukabatandukanya nkabona batandukanye. Kuko iyo bari kumwe birambabaza pe. Subirirwa ngo basohokanye ngo bagiye aha. Binjya mu mutwe. Shabva gerageza ubatandukanye icyo kintu nifuza. Mbabone batandukanye pe bikore vuba cyane ariko ndabishaka vuba pe.